waika zikurizoni tuvivi tikomeza kubana na Lord Sunny Paul anga rero nje kukubwira inkuru itari ivumbi ariko nanone ni inkuru ya gahoma murwa angaha umukwe yakubitiye umugeni we mu bukwe amuziza kumutsinda mu irushanwa bari bateguriwe n'abatumirwa ababo umukwe yakubitse umugeni we mu butwe ku mutsi w'ubukwe bwabo nyuma yo kumutsinda mu mukino bakinnye mu birori by'ubukwe bwabo uyu mugabo yafashwe amashusho ye kwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga akubitse umugore we igipfunsi mu mutwe nyuma yo kumutsinda mu irushanwa ryo gufungura amabombo ryari ryateguwe n'abo bashyitsi babo mu birori byabo by'ubukwe byabereye mu karere ka Surkandaryo mu majyepfo ya Uzbekistan ku ya gatandatu Kamena. Iyi video kandi yateje umujinya Saida Mirziyoyeva umukobwa wa perezida w'igihugu yamaganye urwo rugomo anasaba abapolisi gushaka uyu mugabo agahanwa n'inzego zibishinzwe. Abapolisi bavuze ko ubu ngubu uyu mugabo uregwa icyaha cy'ubugizi bwa nabi ko n'ikiramuka kimuhamye azakatirwa igifungo cy'iminsi 15 gusa n'ihazabu y'amafaranga. Inteko ishinga amategeko ya Uzbekistan yavuze ko uyu mugabo yasabye imbabazi umugeni kandi agaragaza ko yicujije ibyo yakoze mu iburanisha ryitabiriwe n'abasaza abayobozi n'abene wabo. Iyo komite yagize iti kuri uyu munsi umukwe n'umugeni we bariyunze none barabana nyuma yo gukubitwa igipfunsi. Amashusho yerekanye umugeni wakubiswe akora ku mutwe we n'ikiganza mbere yo gukurwa imbere y'abantu n'undi mugore. Uwashyize hanze iyi video yagize ati muri Uzbekistan umukwe yakubitiye umugeni we mu bukwe imbere y'abashyitsi abavandimwe be n'imiryango iturutse impande n'impande na wigeze ahagarika umugabo nta muntu n'umwe watabaye uwo mugeni. Ahangaha rero ni inkuru idasanzwe rwose n'uko nawe ukomeje kubyiyumvira ni inkuru idasanzwe. Ese uyu mugabo yabaza afata gute umugeni we nyuma y'uko bazaba barabanye? Ese n'ubundi ntabwo azakomeza kugenda mukubita? Ni inkuru zidasanzwe tuzakomeza kugenda tubikubwira. Gusara abantu bagira umujinya udasanzwe ku buryo muza kuba muri gukina bikaza kurangira bibaye gushwana bikaza kurangira ndetse munarwanye nk'uko nyine muri kubibona kuri iyi video. Reka nigusigiremo ubundi ngiye kugushakira indi nkuru uri buze kuba ureba. Wakoze kunkurikira uri kumwe na Lotson Paul turi muri Uzbekistan. Bye. Nago nava kuri mikoro kandi naje ngo nkubwire iyi nkuru nayo ikomeje kugenda ica ibintu ku mbuga zitandukanye. Wakwibaza uti ese byagenze bite? Noneho umuhungu n'umukobwa bakubitse ku karubanda bazire kugaragara mu mashusho basambana karabaye. Umukobwa n'umuhungu bagaragaye mu mashusho y'urukozasoni yagiye ku mbuga nkoranyambaga batawe muri yombi n'abaturage babakubitira mu ruhame ahitwa wa mu majyaruguru ya Ghana. Kuwa kabiri kandi tariki ya 31 Gicurasi 2022 nibwo abaturage bakoze urugendo abajyana abantu ku ngoro ya Wana maze babakubitira ku karubanda. Amashusho y'ibyabaye kuwa kabiri nyuma ya saa sita yasangijwe ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa n'umuhungu bari bagaragaye basambana muri video yagiye hanze kuwa 29 Gicurasi ku cyumweru. Ibi ntibyakiriwe neza n'urubyiruko ruziranye n'aba bombi bahita babafata kuwa kabiri babahambira ku giti imbere y'ingoro ya Wana umwami barabakubita karahava rwose. Hari indi video kandi nk'iyi yari yagiye hanze mbere aho undi mukobwa ukiri muto yagaragaye atangaza ko ari umusambanyi kandi akunda gutera akabariro cyane. Iki kibazo cyagejejwe ku basaza bo muri aka gace kawa maze bahitamo ko igihe cyose bahuye n'umwe muri ayo mashusho bagomba gushakisha abantu bayarimo cyangwa se bayagaragayemo bakabazana ku gasozi kuri abo basaza kuko Islam yanga ibikorwa nk'ibi. Impamvu kandi yatumye abo bombi bokubita babakubitira gukarumanda ari uko abo baturage bashakaga kubuza abandi bakobwa n'abahungu bato kwishora mu bikorwa by'ubusambanyi muri aka gace kawa. Nk'uko nyine amakuru akomeza kugenda bitangaza, wari kumwe na Lotson Paul. Sinagenda kandi nakumeneye ibanga. Wakwibaza uti ese ibanga agiye kutumenera ni irihe? Ahangaha ngiye kukubwira ibiryo warya warangiza nyine ukarwanya umunaniro ukabije. Ese bimeze bite ukarwanya umunaniro? Umunaniro ni ikintu duhura nacyo mu buzima tubamo bwa buri munsi, twaba dukoresha amaboko cyangwa se dukoresha ubwonko mu buryo bwose. Habaho umunaniro kandi uko tunanirwa biratandukana bitewe n'icyaduteye kunanirwa ndetse n'umwanya twamaze tugikora. Hari ibiribwa bifasha kurwanya
kugabanya umunaniro. Kuri ubu hari ibyo kunywa bizwiho kongera imbaraga, ugasanga umuntu nibyo ayisitekereza acyumva ananiwe. Nyamara burya no mu byo turya cyangwa se tunywa ku mafunguro asanzwe harimo ibirwanya umunaniro, nkuko no mu byo turya cyangwa se tunywa ku mafunguro asanzwe harimo ibirwanya umunaniro, nkuko Medical News Today ibitangaza. Watermelon no kuba watakaza amazi make gusa, niyo watakaza kimwe cya gatanu y'amazi bituma wumva umunaniro ugabanyutse. Ibi kubikosora kandi biroroshye, kuko urubuto rwa watermelon nicyo rukora. Uru rubuto rwa 90% ibirugize byose n'amazi, rero kururya birwanya umunaniro ndetse n'inyota. Ku mwanya wa kabiri turasanga amata. Nibyo, ntusomye nabi, turavuga amata aya ava mu nka. Nubwo benshi batari babizi, nyamara burya amata hano tuvuga y'injyushyu, uretse gutuma umubiri winjiza amazi unatuma ugarura imyunyu ngugu iba yazakaye iyo ubira ibyuya. Nibyo, kuko amata dusangamo poroteyine y'ibinyamasukari binyuranye, ndetse kunywa agakombe k'amata mbere yo kuryama bituma ubyuka ufite ingufu kubera kaseyine ibamo, izwi ho gutuma imikaya igarura ingufu. Umwanya wa gatatu kandi turasanga ibishyimbo bikungahaye kuri fibre kandi zizwiho rwose ko zitinda kugogorwa, bityo bikaba bituma umubiri uhorana ingufu. Fiber cyangwa se fibre bitewe n'ururimi ubivugamo, kandi zizwiho ko zifasha mu kuringaniza igipimo cy'isukari mu mubiri. Ibishyimbo kandi bibonekamo magnesium, izwiho gutuma umubiri uruhuka ukanakoresha ingufu nkeya izindi ukazizigama. Ku mwanya wa kane reka nkubwire ngo iki ikindi kintu cyagufasha kutananirwa cyangwa se kurwanya umunaniro. Ku mwanya wa kane nzakubwira ubunyobwa. Mu bunyobwa dusangamo proteine na fiber, bikaba bizwiho kuzamura ingufu no gutuma igipimo cyazo kiba ku rwego rwiza, kuburya kandi bituma umubiri ugarura ingufu. Ubunyobwa kandi bukaranze butuma umubiri ugarura imyunyu ngugu na sodium na potassium kurenzaho amazi iyo umaze kuburya. Ahangaha aba ari byiza cyane. Ku mwanya wa gatanu wakwibaza uti turasanga iki? Turasanga ibihumyo. Ibihumyo ni isoko nziza cyane ya za vitamine B zinyuranye nka riboflavin ndetse na niacin, thiamine, pantothenic acid, B6 na BA na B9. Izi vitamini kandi zose ni ingenzi mu gutuma umubiri ugira ingufu, ndetse by'umwihariko riboflavin yo ituma umubiri wikorera ingufu ubikuye mu biryo tuba twariye. Ibi byose urabisanga mu bihumyo. Ikindi kandi burya ibihumyo birinda mitochondria, izwiho kuba ariyo ikora ingufu umubiri ukeneye, tukaba tubisanga muri ibi bihumyo nyine tumaze kukubwira. Pantothenic acid by'umwihariko ifasha imvubura za adrenals gukora mu gihe cya stress. Naho ibijumba ni ibyo kurya byo mu bwoko bw'ibinyamafufu, bikaba bizwiho kuvamo ibitera imbaraga na potassium ihagije. Potassium yaba ari iki? Ifasha mu kuringaniza igipimo cy'imyunyu ngugu mu mubiri, ndetse kandi inafasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso. Ibi bikaba kandi birwanya stress ishobora gutera umubiri kunanirwa. Ku mwanya wa karindwi se turasanga iki? Nta kindi ngiye kukubwira, ngiye kukubwira ngo turasanga amagi. Amagi ni isoko nziza cyane y'ingufu, kuko akungahaye kuri zinc, ubutare na za proteine nyinshi zitandukanye. Ntabwo proteine zituma wumva uhaze rwose gusa, ahubwo zinaha umubiri wawe imbaraga ukeneye. Grama 6 za proteine zo mu igi zituma igipimo cy'isukari yo mu maraso kitamanuka, ndetse kandi hanabonekamo vitamine zo mu bwoko bwa B zinyuranye zizwiho gutuma umubiri ukora ingufu ukeneye. Ku mwanya wa munani turahasanga iki? Ahangaha hari icyayi. Icyayi cyose by'umwihariko Davaya Green Tea kibamo theanine, ikaba amino acid itera umubiri gushabuka no kuba maso. Kirimo kandi kafeyine nkeya mu gakombe gato, arimo hagati ya 35 na 50 grama zayo, naho izwiho kuba inkabura. Gusa si byiza cyane kunywa icyayi ugiye kuryama, kuko byatuma udasinzira neza ukabura ibitotsi, bikaba byagabanya ingufu aho kuzongera rwose. Ibyiza ni ukuyinywa ku masaha byibuze ya mbere yuko waba wajya kuryama. Igihe cyose uzumva umubiri wawe wacitse intege unaniwe, aho guhita witabaza ibizwi nka energy drink nka za Red Bull
Azam Energy Drink n'ibindi bitandukanye uzahite muri ne cyangwa si menshi mu mafunguro tuvuze haruguru, kuko uretse kukongerera ingufu bizanaguha izindi ntungamubiri zinyuranye bikaza gutuma ubuzima bwawe bukomeza kugenda neza. Anga rero wari kumwe na Rodson Paul waruri kuri zone 250 ngama kwinginga ngo muntu utarakora subscribe utegereje iki? Wasangura anga uri kuri bi video ukabutara ko subscribe n'ibigano byiza cyane tugenda tuguhereza ahanga ha rwose sinatinya kukubwira ko wabarayobye. Rero nkuhaye umwanya ngo kora subscribe ubundi mureke. Wakoze kuyikora ninangiza ndakubwiye ngo gira ibihe byiza uri kumwe na Rodson Paul uracyari kuri zone 250.